Mbere yuko dutangira reka nkwibarize iki kibazo, kandi ni ikibazo cyoroshye cyane. Ese iyo uri kuganira n'abantu cyane cyane babandi bita ngo ni inshuti zawe, reka bariho tuvuga, ni inshuti zawe cyangwa se ni abantu mukorana, ni abantu mwigana, ni abantu musengana, ese iyo uri kuganira nabo ni iki uvuga, ni iki utavuga? Ese ujya ukontorora ibyo kubabwira cyangwa se urababwira ugahera ku cyambere ukababwira buri kimwe cyose, kuko rimwe na rimwe uba unabizeye uvuga ngo ni abantu bawe? Ibyo uze kubimbwira muri komenti. Uyu munsi wa none ngiye kubwira ibintu bitatu utagomba kubwira umuntu uwo ari we wese. Muri make itondere kuvuga ibi bintu niyo yaba ari ba bantu wita ngo ni inshuti zawe, kuko numara kubyumva koko uraza kumva ububi bwabyo n'ububi bwo kubivuga. Bityo ndabizi neza ikiganiro kirajya kurangira wafashe umwanzuro. Narababwiye ko kuri iyi channel yanyu Ibanga Entertainment niho tugiye kujya tumenyera ibintu by'ubwenge byadufasha mu buzima bwa buri munsi, cyane cyane ibintu byo mu bitabo, ibintu biba byaravuzwe n'abahanga n'abashakashatsi ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Kora subscribe twikomereza. Ikintu cya mbere mu bintu utagomba kubwira umuntu uwo ari we wese, uramenye ntuzabwire umuntu uwo ari we wese imipangu yawe y'ahazaza. Iri ni ikosa rikomeye cyane. Nkwibutsa ngo buriya itondera iki kintu. Buriya iyo uri kubwira abantu ibikwerekeyeho, imipango yawe y'ahazaza, ubabwira buri kimwe, abantu bagutega amatwi pe, abantu bashobora gutega amatwi rwose. Ariko buriya mu bantu bose ubwiye, bamwe muri bo bakumva kugira ngo bakujudginge, bagucira imanza, ngo ese kucyo utakoze gutya, mbese bakumva kugira ngo bakumvira ubusa nta keza kabo. Abandi urababwira bakakumva bakagutega amatwi, ariko kugira ngo bashaka bakakumva bari gushaka aho bahera kugira ngo mujye muri competition. Nawe ukajya ukabwira abantu uzi ngo uri kubwira abantu b'inshuti zawe, kandi arimo arashaka ahantu ahubwo azahera mu kompeta, cyangwa se babona aho bashaka aho bahera kugira ngo mujye mu marushanwa. Niba ari plan wari urimo utekereza n'iki, bo bakumve kugira ngo ahubwo bajye mu irushanwa nawe. Hanyuma rero aba gatatu ari bo babi cyane. Barakumva bakagutega amatwi, ariko bategereje ya saha uzafeiringa, bategereje ya saha uzajya hasi, bategereje cya gihe bizaba byakurangiriyeho, akaba ari bwo baguseka, akaba ari bwo bishima mu ibanga rikomeye cyane. Ndetse abangaba iyo byanze yo kujya hasi, bashobora gukoresha za tekinike twa tuntu wagiye ubabwira, twimishinga wenda uzakora twiki, nzabigenza gutya nzabigenza gutya, bagakoresha za tekinike wababwiye bakagushyira hasi bo ubwabo, kandi wari wizeye ngo ni inshuti zawe magara. Kandi nawe buri uzacunge, iyo umuntu azi moves zawe, iyo umuntu azi umushinga ufite, igihe uzamara, ibyo afite buri detaye y'uburyo uzakora, ibyo uzakenera kugira ngo umushinga wawe ugende neza, kuba yagutega akagushyira hasi ni ibintu byoroshye cyane. Cyane ko buriya muri ubu buzima, muri iyi si, turangizwa n'abantu baturi hafi. Ntabwo uzajya kurangizwa n'umuntu uvuye ikantarangire, reka. Abenshi abantu bakurangiza ni abantu muba muri kumwe umunsi ku munsi, b'abantu wita abantu bawe, b'abantu bita abajama bawe, nibo bantu bashobora kukurangiza mu buryo bworoshye. Tugarutse rero ku kintu cya mbere cy'uko utagomba kubwira abantu uwo ari we wese imipango yawe y'ahazaza, umwanditsi yagaragaje ko buriya iyo uvuze imipango yawe y'ahazaza, hari ibintu bibiri bihita byirema muri wowe, ni ibintu biri automatique. Icya mbere uhita uta icyo bita internal motivation. Ahangaha ni hahandi iyo ubwiye umuntu imipango yawe y'ahazaza, cyangwa se uko ugenda ubibwira umuntu umwe, babiri cyangwa batatu, muri wowe mu buryo utazi ucika intege muri wowe, kubera ko ni ibintu bikwiremamo yuko ubwo ngubwo uhita bizamo mu buryo utazi, ukumva yuko ibyishimo wari kuzagira mu gihe ugeze ku ntsinzi, utangira kumva urimo urabyenjoyinga cyangwa ubirimo mu gihe urimo uravuga gusa.
niba uri kubwira umuntu ngo nzakora ibi ngibi, muri wowe uhita wumva ikintu ahita hakwiremamo yuko intsinzi urimo urayigeraho kandi nta nubwo uranatangira. Ni ikintu kibi cyane rero kuri mayindi yacu. Uhita wumva umusaruro urimo kuboneka, kandi mu by'ukuri urimo urabivuga gusa nturanatangira, ariko kubera ko ugenda ubivuga uri kumva ukomeye, uri kumva urimo ibyishimo, urimo urabigira by'uko wageze ku ntego zawe urimo urazigeraho kandi nturanatangira. Ibyiza rero ceceka uba uretse kugira umuntu ubibwira. Ikindi kintu kiba iyo uvuze imipango yawe y'ahazaza uyibwira abantu, buriya mu buryo utazi uba uhaye karibu ibitekerezo bidakenewe, ibitekerezo bisenya. Ahangaha ni handi uzabibwira abantu uti ngewe mfite umushinga umeze gutya, bizagenda gutya, ukumva bamwe batangiye kukubwira ariko se ibi bintu ubundi urumva bizashoboka? Ibi bintu urumva utari muri pasa muremure? Ibi bintu ubundi wabitekerejeho neza? Ndetse rimwe na rimwe ugasanga niba ari nk'abantu mwagendanaga, ukumva nk'umwe arakubwiye ati sha ibyo bintu wabiretse twigumira muri ubu buzima ko tuzi urwego rwacu. Ibyo bintu rero ni bibi cyane kuko bikwinjiramo gake gake, ibyo bitekerezo bikwinjiramo gake gake ugasanga ucitse intege. Ndetse burya umuhanga yaravuze ati niba uzi ubwenge ibyiza kora bucece, hanyuma ahubwo ibikorwa byawe ari byo byivugira. Kandi nutabasha kujya utekereza ibitekerezo byagutse, bimwe tuvuga ngo ni ukwipasa muremure, nutabasha kwipasa muremure mu buzima, menya ngo nta hantu uzagera. Kuko niyo ugiye kureba abantu babaye successful cyangwa se abantu bagize ikintu bageraho, ni ba bantu wasangaga bafite ibitekerezo, batekereza ikintu kibarenze, ahubwo uko ugenda ukora, kuko buriya utangira ubona ari ibintu bidashoboka, utangira ubona harimo imbogamizi nyinshi, ariko uko uteye intambwe ukora ubona umugisha ndetse ukagera kuri byinshi. Reka gutekereza ibintu byo kuvuga ngo utuntu dutoya ubona n'ubundi ukiha intego kandi n'ubundi ubona ari ibintu biri aho ngaho uzageraho. Ahubwo iyi ntego ndende zimwe nizikunda koko zizakubyarira ikintu gifatika. Niko bigenda niba ushaka kugera aho ugera. Ikintu cya kabiri utagomba kubwira umuntu uwo ari we wese uko byagenda kose. Ntuzigere ubwira abantu ngo babwire aho intege nke zawe ziherereye cyangwa se weakness. Buriya rero iyi si dutuyeho ni isi yizerera mu mbaraga, ntago yizerera mu mbaraga nkeya, ahubwo yizerera mu bantu bari strong, bafite imbaraga, ntago yizerera muri weakness. Niho hahandi uzasanga umuntu ugaragaza imbaraga nkeya, uwo nguwo isi iba yamusize. Wowe shaka uburyo ugomba kugira imbaraga, kandi ukabigendera, ukabigaragaza, ukagira confidence, kuko twamaje kubibona yuko confidence zirarema. Urugero ruto nahita ngo uzarebe nk'iyo wenda ugiye gutangira nk'akazi ahantu, wenda ntago uziho byinshi ariko ufite confidence, icyo gihe ibindi bigenda biza, ibindi ubumenyi, kumenyera bigenda biza, ariko wabanje confidence. Ariko iyo utangiye akazi niyo waba ufite ubumenyi bungana gute, nta confidence wifitiye, icyo gihe ntago akazi ushobora kukarambamo. Reka ibyo ntibishoboka. Confidence, isi rero burya yizerera muri confidence, yizerera mu bantu berekana ko bafite imbaraga, kabone niyo waba muri wowe ubizi ko ugomba kwimprovinga, ariko gumana confidence. Kuko buriya niba utabizi neza, umuntu ubwiye intege nke zawe uyu munsi abifata nk'amakuru pe, uyu munsi abifata nk'amakuru, ariko ejo hazaza azabifata nk'ikintu cyo kukurwanya ndetse no kugushyira hasi, kuko wamubwiye intege nke zawe aho ziri. Ni ikosa rero rikomeye cyane. Gusa buriya hari abantu dushimira mu buzima, hari abantu babayeho mu buzima bwacu, dufata nk'abantu bakomeye ku buzima bwacu, aribo babandi batweretse ko batwitayeho, ariko atari mu magambo gusa. Ari abantu bagiye berekana inshuro nyinshi yuko mu bikorwa bakerekana inshuro nyinshi yuko ari abantu batwitayeho. Abo turabashimira cyane. Ndetse burya umuntu umupimira mu bikorwa agukorera, ntago umupimira mu magambo.
self respect ya mbere igaragarira cyangwa se kwiyubaha kwa mbere bigaragarira mu kwitondera kuvuga ibintu bikwerekeyeho. Niko ubundi bigenda, niko isi yubatse. Ikintu cya gatatu utagomba kubwira umuntu uwo ari we wese ni cya gihe wageze ku ntsinzi yawe cyangwa se watangiye gusoroma amatunda, kirazira kikaziririzwa n'ubundi kuvuga intambwe yawe ikurikiyeho. Ndetse muri iki gitabo rwose bibanze ku kintu cyo kuvuga plan yawe, cyo kuvuga intambwe uba ugiye gukurikizaho gukora. Ni akantu kibanze bakomeje kugarukaho. Ahangaha bivuga ko iyo umaje gutsinda abantu benshi batangira kugira icyo bita jalousie. Bakafata uriya twari turi kumwe pe, uriya twari turi kuri level imwe, uriya twasangiraga inzoga, uriya ni wa wundi twabanye mu mabi yose ashoboka, uriya ni wa wundi twabanye mu bukene rwose, ariko none reba hageze sha. Bagatangira gukubita agatoki ku kandi. Ubwo kandi niko imipangu habonetse umupango wo kugushyira hasi, ni akantu toto bahita bagakora rwose bihuse cyane kugira ngo wongere ugaruke kuri rwa rwego. Ahangaha rero ni hahandi ugomba n'ubundi gukomeza gushyira imbaraga mu gukomeza kugira ibanga z'intambwe yawe zigiye gukurikira. Ndetse twabibonye, ntabwo ndi witindeho cyane. Ndetse umuhanga wanditse muri kino gitabo yaravuze ati powerful people remains unpredictable, cyangwa se powerful people remain unpredictable. Ubundi uba ugomba guhora uri amayobera mu bantu, nibwo iyi si uba ukontoroye. Mu gihe cyose ibyawe byose biri hanze, ntago uba ukontoroye rwose. Iyi si ibishaka ba bantu bahora ari amayobera muri sosiyete, bahora ari amayobera muri bagenzi babo. Niko ubundi byubatse kandi ntacyo twahindura. Buriya ikintu tutari tuzi, nanjye ikintu ntabwo nari nkizi pe. Burya discipline uha umunwa mu kuvuga niyo igena ubwonko mu gutekereza. Aka kantu mukumve neza kandi mukabika ahantu. Vuga make kandi abaze wanatekerejeho, nta bintu byo kwinjira mu buzima bwawe ngo bishyire ku karubanda. Nshimira abantu bamaje gukora subscribe, muri abantu b'ingenzi cyane. Namwe munyereka muri comment ko turi kumwe, ndabakunda cyane. Reka duhure mu kiganiro cyacu cya mukanya gikurikiyeho. Ciao, bye.